tubona ibisubizo, ariko wenda wanarasubijwe. Imana yacu isubizo ryo mu buryo butatu. Hari igihe ushobora gusenga icyifuzo Imana ikagisubiza, ariko waba udafite kugenzura ngo umenye ko wasubijwe, ugakomeza gusengera kandi warasubijwe. Umwami w'abami, umwami wacu asubiza mu buryo butatu. Yesu nashimwe cyane. Bene data bakundwa, bavandimwe aho muri bose, kongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu Kristo aho muri bose, mu mpande z'isi. Amahoro y'Imana nakomeze kuba kumwe namwe. Tunejejwe no kongeza kubana namwe muri uyu mwanya. Nanone kandi dushimiye Imana ibikoze. Yo yakurinze nanjye yarandinze, yampaye umwuka ndimo ndahumeka, nawe niko yabigenje. Atari uko twari turi beza oya, atari uko turusha abatabarutse oya, ahubwo kubera imbabazi zayo gusa, n'imigabo n'imigambi ifite ku buzima bwacu bwa none n'ejo hazaza. Niyo mpamvu Imana yacu turinze, Imana yacu yihabwa ikuzo, tuyiramburiye amaboko, icyubahiro n'ubutware bigarukire. Rero tugwaye ikaze mu kiganiro cyacu cya buri munsi kuri Sauti TV. Tubaye tugushimiye kubana natwe, n'abari biteguye kubana natwe turabashimiye. Imana ibahereze umugisha. Reka dusenge. Mwami Imana yacu, Mana iteye ubwoba, Mana y'imbaraga, Mana isumba byose, wowe uhozeho kandi akaba uzaheruka, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tugushimira akanya keza uduhaye Mwami, no kuwangeje kugira ngo utwemerere kuvugana na bene data baratwumviriza, nawe turi kumwe badukurikirana muri uyu mwanya. Icyubahiro n'ubutware rurema bikugarukire mu isi no mu ijuru. Ngaho twereze gukora umurimo wa muri uyu mwanya, kandi weze mwene data na mushiki wanje Mwami, nawe wereze kugira ngo ijambo ryawe rigire akanya mu mitima yawe. Icyo nanze nico namaganiye kure ni imyuka mibi y'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Gukora kwa Satani ku buryo bwari bwo bwose turakwanze, turatwitse, turasiribanza imigabo n'imigambi ye mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Dukeneye ukwera kwawe Data wa twese, presence yawe ikibane natwe Data wa twese. Nukira ijambo ribe iry'ubugingo, riduhesha ubuzima busha, kandi ritube twe n'imbuto zikora bihari. Reka ijambo ryawe risoze icyo waritumye, ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Muri uyu mwanya turagarutse kugira ngo dukomezemo igice cya kabiri cy'amigisho yacu. Twatangiye igice cya mbere, twari turi kuvuga ku masengesho n'impamvu dukwiriye gusenga, kandi muri uyu mwanya turagarutse kugira ngo tugerageze kuvuga ku buryo butandukanye bw'amasengesho, kandi ndarangiza ndi kukwereka inkomyi yaba ku masengesho yawe. Ngiye kuvuga ku buryo 9 bwo gusenga bw'amasengesho, kandi nyuma yo kuvuga kuri ubwo buryo 9 bw'amasengesho, ndarangiza ndi kukwereka ku nkomyi iyo bita obstacles, ku bizuizi, ku byashobora gutuma amasengesho yawe atashobora kumvikana imbere z'Imana. Amen. Reka dusome amagambo aboneka mu ijambo ry'Imana muri Yakobo ibice ni 5. Ndaza gusoma mbereye ku murongo, ndaza gusoma umurongo wa 15 wonyine. Yakobo ibice ni 5, ndasoma umurongo wa 15. Reka dusome mu izina rya Yesu. Reka mbere kuri 14 kugira ngo unyumve neza. Amen. Muri mwe hariho urwaye, ni ikibazo. Natumira abakuru b'itorero bamusabire bamusize amavuta mu izina ry'Umwami. 15. Kandi isengesho ryo kwizera rizakiza umurwayi, umwami amuhagurutse. Haleluya. Nawe yarakoze n'ibyaha azaba bibabariwe. Amen. Isengesho ryo kwizera rizakiza umurwayi, umwami Yesu amuhagurutse.
uwo murwayi nubwo yaba yarakoze icyaha, nubwo yaba yarakoze ibyaha, sobanura ngo ni ikirenze kimwe, ayo masengesho yo kwizera azamuhagurutsa kandi naba yarakoze n'ibyaha abibabarirwe. Imana ntihabwe icyubahiro. Ubushize twabonye impamvu zigera kuri 9 dukwiye gusenga, kandi nk'uko twabivuze uyu mwanya tugiye kureba uburyo butandukanye bw'amasengesho, uburyo bugera kuri 9 bw'amasengesho. Nyuma yo kureba ubwo buryo 9 bw'amasengesho atandukanye, twerekane n'impamvu n'inkomyi zashobora kubaho kubera zago masengesho, ibyashobora gutuma ayo masengesho atashobora kurenga umutaro, ibyashobora gutuma ayo masengesho atumvikana. Imana nidufashe, Imana nishimwe, Imana nihimbazwe, Imana niduhe umugisha. Bene data bakundwa, tugarutse kureba uburyo bwa mbere bw'amasengesho, ngira nti ijambo ry'Imana ritubwiye neza hariya dusomye muri Yakobo ibice 5 umurongo wa 15, hatubwiye ko isengesho ryo kwizera niryo rizakiza umurwayi umwami amuhagurutse. Nimba ari ibitangaza bikorerwa abarwayi, nimba ari ibitangaza bishobora gutuma abarwayi bava ku gisasiro bagahaguruka nyuma yo kubasengera, nuko iryo sengesho ntabwo riba ari isengesho ryo gushima, oya. Ntabwo riba ari isengesho ryo kwiyeza, oya. Ntabwo riba ari irindi sengesho, ahubwo riba ari isengesho ryo kwizera. Amen. So amasengesho y'uburyo bwa mbere ni amasengesho yo kwizera. Aya masengesho yo kwizera yarabuze mu nzu y'Imana. Aya masengesho yo kwizera arimo aragenda agabanyuka mu bizera. Aya masengesho yo kwizera arimo arayabura mu bakozi b'Imana, aho umuntu ashobora kubisha afite icyo agiye gusengera, ariko reka ngerageze tu. So uko gushidikanya, kubera habanje gushidikanya, kwizera kurabuze. Kwizera kurabuze mu bakozi, kwizera kurabuze mu bizera, kwizera kurabuze mu bakristo, kwizera kurabuze ku bagenzi bari kuja mu ijuru. Ariko ndira ngo ubwire ngo uburyo bwa mbere bw'amasengesho ni amasengesho yo kwizera, kandi amasengesho yo kwizera arakenewe mu nzu y'Imana, arakenewe mu mibereho yacu ya buri gihe, kuko mu gusenga mwayo masengesho yo kwizera, cyangwa se mu yandi magambo ni igikorwa cyo gusenga gifatanyije no kwizera, kirahindura iryo sengesho kuba isengesho ryo kwizera, rirakora ibintu muri bitangaza. Iryo sengesho niryo rikiza abarwayi bagahaguruka ku bisesiro. Iryo sengesho niryo riduhereza ibyiringiro by'ahazaza. Iryo sengesho niryo riduhereza ibyiringiro byo kumenya umwami Yesu, tukamenya uwo ari we, tukamusobanukirwa. Haleluya. Ntabwo twigeze duturana na Yosefu ngo tube mu gihe cya Yesu tube twarabanye na Yesu, tube twarasangiye nawe, ariko nta kindi gituma dusobanukirwa umwami Yesu azede. Nta kindi gituma dusobanukirwa umwami Yesu uko ameze, uko ateye, imiterere ye, ibyo akunda n'ibyo yanga. Ibyo tubishobozwa no kwizera, kuko mu Baheburayo 11 mu kwizera ni ukumenya, ukagira ibyiringirwa byutareba ko ari ibyo ukuri. Uko kwizera niko kuduhamiriza uko isi yaremwe n'ijuru. Uko kwizera niko kutwemeza Imana. Uko kwizera niko kutwigisha ukuri, tugasobanukirwa Kristo kandi tutaraturanye nawe. Ariko kuko mu buryo bw'umwuka twaramubonye, mu buryo bw'umwuka intoke zacu zamukozeho, mu buryo bw'umwuka turi nawe, ari muri twe, natwe tukaba muri we. Imana yacu nishimwe. Aya masengesho yo kwizera arakenewe. Haleluya. Aya masengesho yo kwizera arakenewe. Uburyo bwa kabiri bw'amasengesho ni amasengesho y'amasezerano. Iyo dusomye mu byakozwe n'intumwa bice 42 dusanga hari amasengesho y'amasezerano. By'ukuri hari igihe kinini Imana hari ibyo yakubwiye, hari ibyo Imana yavuganye nawe, hari ibyo Imana yagukoreye. Icyo gihe birakenewe kugira ngo hakorwe amasengesho y'amasezerano. Haleluya. Birakenewe ngo hakorwe amasengesho yo gukora follow up kuri kiriya cy'Imana yakubwiye, kuri kiriya cy'Imana yagusezeranyije, kuri kiriya nawe cyo wasezeranyije Imana. Igihe kirekire twatanze amasezerano,
iyo umaze kuvuga ngo nzagukorera mana kugeza gupfa, icyo gihe utanze isezerano, icyo gihe ugiranye igihango hamwe n'Imana kuzi nta cyagutandukanya no gukorera Imana keretse ugupfa. Ariko muri iyi minsi abantu babifashe nk'ibintu byoroshye, abantu babifashe nk'ibintu bisanzwe. Ayo amasengesho y'amasezerano arakenewe rero mu bwoko bw'Imana, amasengesho y'amasezerano. Uburyo bwa gatatu bw'amasengesho kuko tubisanga mu gitabo cya Filipi 4:6 ni amasengesho yo gusaba. Haleluya! Hari byinshi dukeneye Imana dukorere, hari byinshi dukeneye ngo Imana twiteho, hari byinshi dukeneye ngo Imana dukize, hari byinshi dushaka kugira ngo Imana duhindurire. Amasengesho yo gusaba. Mu gusaba turasaba, tugasaba Imana, tukisabira kandi tugasabira n'abandi. Muri aya masengesho yo gusaba abenshi bayakora mu bwikunde, abakayagira amasengesho ya mamampa. Ariko amasengesho yo gusaba ntabwo akwiriye kuba amasengesho y'ubwikunde, ntabwo akwiriye kuba amasengesho ya mamampa. Oya, amasengesho yo gusaba ku buryo wibuka n'abandi, ku buryo usengera n'abandi. Hari ibyo ukeneye, ufite needs, hari ibyo wifuza, ubishyira imbere y'Imana kugira ngo Imana ibigukorere, Imana ibigusubize. Ayo ni amasengesho yo gusaba. Uburyo bwa kane ni amasengesho yo gushima, kuko tubisanga muri Zaburi 9:5 uhereye ku murongo wa 2 kugeza ku wa 3. Mushimire umwami yahera hayo. So muvuga imbaraga zayo, muvuge gukomera kwayo. Ni byinshi mu gitabo cya Zaburi cyose nduzi ari amashimwe gusa gari muri icyo gitabo, gari muri iyo ndirimbo. Muri iyo ndirimbo ya Zaburi ni indirimbo zo gushima gusa zirimo na amashimwe y'Imana, gukomera kw'Imana, kuramya isumba byose. Rero muri Zaburi ya 95 si igitabo, ahubwo reka nyite indirimbo, cyangwa se mu yandi magambo ni Zaburi, ni indirimbo ya 95 2 kugeza ku wa 3. dusangaho ubundi buryo bw'amasengesho, ni amasengesho yo gushima. Mbese ni kangahe ufashe ibihe byo gukora amasengesho yo gushima kubera Imana arakongera iminsi yo kubaho? Ni kangahe ufashe ibihe byo gufasha amasengesho yo gusenga yo gushima ugamije kuvuga ibigwi by'Imana, uvuga gukomera kw'Imana, uvuga imbaraga z'Imana, uko Imana irinda, uko Imana ikiza, uko Imana yongera iminsi yo kubaho, uko Imana igaburira abashonje, yakugaburiye ishonje, uko Imana yakwambitse wambaye ubusa, uko Imana yagukuye kwa muganga ku gitanda uri indembe urimo za serumu, uko Imana yakongera iminsi yo kubaho ugiye gupfa. Ni kangahe mu buzima bwawe ukoze amasengesho y'amashimwe? Amen. Ndimo ndi kuvuga ku buryo butandukanye bw'amasengesho. Andi masengesho nk'uko tubibona mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 13 umurongo wa 2 kugeza ku wa 3 dusangamo amasengesho yo kuramya. Kuramya ni ukuzamura Imana. Mu yandi magambo kuramya sinzi uko urabyumva. Kuramya ni ugucisha bugufiya ukazamura uriya muntu uri kuramya. Aya masengesho arakenewe kuko muri aya masengesho yo kuramya niho twerekana gukomera kw'Imana, niho twerekana ko Imana isumba byose, niho twerekana ko Imana ntagisa nayo muri iyi si no mu isi y'ijuru, niho twerekana ko Imana ariyo yaremye ijuru n'isi, niho twerekana ko Imana iriho, yabayeho kandi kizahoraho, niho twerekana ko Imana itagira itangiriro, itagira n'iherezo, niho twerekana ubugari bw'Imana, ubusumba byose bw'Imana, ukwera kw'Imana, ukuri kw'Imana, gukiranuka kw'Imana, imbaraga z'Imana, ubushobora bwose bw'Imana mu buryo bwari bwose bugari bwagutse. Muri aya masengesho yo kuramya tuzamura icyubahiro cy'Imana. Haleluya! Tuzamura icyubahiro cy'Imana. Imana yacu nishimwe. Ni kangahe mu buzima bwawe, ni kangahe mwene data uri kunyumviriza ufashe ibihe byo gukora amasengesho yo kuvuga Imana, kuvuga ibigwi byayo mu kwiramya? Uburyo bwa gatandatu bwo gusenga ni uburyo bwo kwiyeza cyangwa se akwitunganya. So twatura ibyo twakoze mu masengesho. Iyo ukurikiye igitabo cy'umuhanuzi Danieli yakoze aya masengesho. Danieli igihe cyarageze akora aya masengesho. Igihe cyarageze akora aya masengesho. Yakoze aya masengesho umukozi w'Imana Danieli
yakoze amasengesho, akora amasengesho yo kugira ute, amasengesho yo kwiyeza, kuko yatuye ibyaha by'ubwoko bwe, yatura ibyaha by'ubwe, yatura ibyaha bya ba nyina na ba se, yatura ibyaha by'ubwoko bwabo bwose, ibisekuru byabo byose yatura ibyaha. Aya ni amasengesho yo kwiyeza, aya ni amasengesho yo kwitunganya. Haravuga ati ndetse dutuye no hagati y'abanyaminwa banduye. Umukozi w'Imana Yesaya mu bice 8:8 nawe yasenze aya masengesho, aravuga ati dutuye hagati y'abanyaminwa yanduye, nta nubwo nkwiriye kuvugira icyo mvugira imbere y'Imana. Nuko Bibiliya tugira ngo Imana imajije kumva aya masengesho ya Yesaya, ngo nuko akura ikara ryakujwe rigana ku gicaniro, arimukoza ku munwa, nuko ngo iminwa ye arayeza. Nuko amajije kwera, Imana ibona kumukoresha iby'ubutwari, iramutuma aja kuyivugira. Mbese ni kangahe ukoze amasengesho yo kwiyeza? Ni kangahe ukoze amasengesho yo kwaturira imbere y'Imana ibyaha byawe, ibyaha by'umuryango wawe, ibyaha by'ubwoko bwawe, ibyaha by'abaturanyi, ibyaha by'abuzi n'abutazi bose, kugira ngo Imana ikinkoni zamba, Imana ibababarire, Imana ibahindurira amateka. Amen. Ni kangahe ukoze amasengesho yo gusengerwa umunwa wawe, kugira ngo ibyo ubwiriza, ibyo uvuga byose bibe bitanduye, ijambo ukoresha rize risize umunyu kuzaryumva wese, ijambo uzakoresha rizabe izina ryo gutanga umugisha atari ugutanga umuvumo. Ni kangahe ukoze amasengesho yo kwiyeza no kwitunganya no kwatura imbere y'Imana? Aya masengesho arakenewe kugira ngo tube mwihejejwe. Aya masengesho arakenewe mu buzima kugira ngo Imana idukoreshe twera nkuko nayo ari yera. Amasengesho yandi ya 7 ni amasengesho yo gusaba imbaraga, kuko tubibona muri Timoteyo ya mbere ibice 2:1. Aya masengesho yo gusaba imbaraga arakenewe. Ni kangahe ufashe ibihe byo gusenga ugamije kugira ngo usengere umurimo w'uburirimba? Ni kangahe ufashe ibihe byo gusenga special ugamije kugira ngo usabe Imana imbaraga mu bwiriza butumwa ukora? Ni kangahe ukora amasengesho usaba Imana kugira ngo iguhe imbaraga mu murimo w'ubushumba uri gukora, mu murimo wo gusenga ukora, mu murimo w'Imana wawe uko wari wose? Ni kangahe usabye imbaraga kugira ngo Imana igushoze muri iyi si ibibazo, uhagarare kigabo, utajanywe n'umuyaga, udashushubikanywe n'iby'inzaduka, udatwawe n'iyi si yamaje gutwara benshi, utarangajwe n'uyu mubiri ndetse n'irari ry'amaso by'umubiri? Ni kangahe ukoze amasengesho yo gusaba imbaraga? Aya masengesho arakenewe kugira ngo tuba abantu bafite imbaraga, bahora bahagaze kigabo mu buryo bw'umwuka, ndetse izo mbaraga zihari, haleluya, imbaraga z'umwuka wera zizadufasha kugira iherezo ryiza. Imana nishimwe, Imana nidufashe, Imana nidukomereza amaboko, Imana niduhindure, Imana niduhindure ibyaremwe bisha, kandi Imana nidushoboze, dore ducitse intege, dore turarambiwe. Imana nitwongera imbaraga, haleluya. Imana niduhe guhagarara dushikamye, tudatembanwa n'ibituzengurutse. Amasengesho ya 8 ni amasengesho yo kwiyunga, ni amasengesho ya reconciliation, ni amasengesho yo kwiyunga n'Imana. So ni amasengesho yo gufata ibihe byo kwiyunga n'Imana, cyangwa se ukiyunga na mwene so mwatandukanye, mwagiranye ibibazo. Amen, amen. Mbese ni kangahe ufashe gahunda yo gufata aya masengesho y'ubwiyunge kugira ngo wiyunge n'Imana igihe kirekire mwaba mwaratandukanye? Ni kangahe ufashe gahunda yo gukora aya masengesho kugira ngo bigufashe kwiyunga na mwene so mwatandukanye ntacyo mupfuye? Imana ni urukundo, dukwiye gukundana kuko nayo ari urukundo. Birashoboka ko ushobora kuba uri mu rwango, utifuza kureba kuri mwene so, ucira igico mwene so, nta nico mupfa, nta n'impamvu zifatika zigaragara. Mu masengesho agera mu karisi ukavuga uti ngende umurokore, ugasenga ukaja mu mwuka, ariko ugifite urwangano mu buzima bwawe, ugifite guca imanza mu buzima bwawe. Oya, tugira ngo ubwire ngo hakenewe gukora amasengesho y'ubwiyunge kugira ngo wiyunge n'Imana, kandi wiyunge na mwene so na mushiki wawe mwaba mwaratandukanye. Ibyo icyo mupfana gisumba icyo mupfa,
icyo mupfana amaraso ya Yesu yatugize umwe. Haleluya. Turi bayidene data n'abashiki bacu, dusangiye umubyeyi n'umwe, amaraso namwe. Icyo cyo mupfana ho na mwenetso, weho na mushiki wawe gisumba icyo mupfa. Kuki mutakwicara mukagikemura? Kuki mutakora reconciliation mukiyunga mwamarangiza kwiyunga mukiyunga n'Imana, Imana ikabagira neza, Imana igakora ibitangaza n'ibikomeye mu buzima bwanyu. Imana ishimwe. Uburyo bwa cyenda narangirizaho ni amasengesho yo mu mwuka. Bibiliya tugira ngo musenge mu mwuka. Amen. Kuko Imana nayo ni umwuka, dusenge mu mwuka. Gusenga mu mwuka bishatse kuvuga iki mwene data? Gusenga mu mwuka ni iki bivuze? Gusenga mu mwuka si ugusimbagurika. Gusenga mu mwuka si kuvuga paragata, kuvuga indimi. Bamwe zo banakoresha z'urwigana atari yo mpano yabo. Kubera yaragiye basengesha kumva ufite iyo mpano ari kuvuga ijambo, nawe akarikoporora akaryandika hano, nawe yagera ahandi ho batamuzi cyangwa se ahandi hizo mpano zitari, agatangira kwifufuya, agatangira kuvuga paragata. Oya, uko siko ntabyo ntacyo bisobanura gusenga mu mwuka. Amen. Gusenga mu mwuka ni iki? Ijambo ry'Imana muri Yohana 4:24 ngo Imana ni umwuka, n'abasenga musenge mu mwuka no mu kuri. Amen. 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 Nkoresha iyo kugira ngo byumve neza. Gusenga mu mwuka ni ugusenga mu bumana. Gusenga umwuka niyo Mana. Imana ni umwuka. Niba ari ijambo ry'Imana ngo dusenge mu mwuka, sona ngo ni ugusenga mu bumana mu yandi magambo. Kuburi bisobanuye iki? Kuburyo mu misengere yawe, mu byo usaba byose ukwiriye kwirinda kuyoborwa n'umubiri, ahubwo gusenga mu mwuka. Imisengere yawe ikwiriye kuyoborwa n'Imana kuko uri mu Mana. Imisengere yawe ikwiriye kuyoborwa n'Imana kuko uri mu Mana, ku buryo irari ry'umubiri ridakwiriye kugutegeka ngo usabe ibijyanye no kwifuza kwawe. Ndibuka abantu basenze basenga batari mu mwuka, basenga bari mu mubiri, bayoborwa n'umubiri, ibintu birazamba. Umugabo n'umugore bari abakene, bashonje cyane, bababaye. Nuko igihe kigeze aravuga batari ko dukwiriye gusenga, tugasaba Imana, tukabaza Imana icyo yaduhoye, tukabaza Imana ikibazo kimwe, ikatwiyuka ikaba yatugira neza. Nuko baravuga bati none se dusaba iki? Baje inama ibyo bakwiriye gusaba, batari ko dusabye nyamara amafaranga gadufasha kugira aho tuvana aho tuja, tukibeshaho neza, tukagura imodoka, tukubaka inzu nziza, tukagura amatungo, tugakora amaproje, tukabaho neza nk'abandi, tukarya neza. So bemerera ko bagiye gusaba amafaranga, ariko kuko batasenze bari mu mwuka, ahubwo basenze bari mu mubiri, umwuka ari kure yabo, umubiri akaba ariko gufata control, gufata kanya mu masengesho yabo. Nuko bafasha batangiye, nuko Imana ndiye bakora bavuga ati ngaho musabe ibintu bitatu mushaka nde bakorera rwose. Ako kanya batimara kumva iryo jwi, umugabo kuko aramaze igihe kirekire adasoma ku gasupu k'inyama, aravuga ati nuko pereza inyama. Ubwo muri bitatu hari amaje kuvaho kimwe. Inyama nuko zirazapa, inyama barazibonye. Umugore n'umushinya rwose kuko asabye ibintu batatekereje, batapanganye, harabwitegereza rero ku gifurumba cy'inyama kinini kije kikagwaho ngaho, aravuga ati uyu muswa w'umugabo kweri, ko ndanze ngo turasaba ubukire, dusabe wenda n'ibindi bintu bikomeye bitatu, dusigare tumeze neza, bimeze bite. N'umushinya rwose aravuga ngo izo nyama zimukubite ku munwa. Igifurushe cy'inyama kiraza kimufunga umunwa. Bibiri birahavuye hasigaye kimwe, bahabwa amahirwe y'ikintu kimwe. Nuko ngurabyitira basi none kandi uyu mugabo ko twanabyaranye bagenzi baje ko tuzonya amabanga, ko twamuranye gusa, ko twabanyeho mu buzima butoroshe, tukihanganirana, none guca no maso dore gafunganye. Oya, bati tuzabuko twakabaye basi, reka kiriya kintu kimuve ku munwa, kimuva ku munwa, basigara uko bari bameze. Nta kindi cyabateza ngorane, nta kindi cyabateye ibyo bibazo, nta kindi cyabateye ako karengane, nta kindi cyabateye gusigara uko bari bameze kandi bari bahawe amahitamo go kubona ibyo bari bakenewe. Nuko bahisemo nabi, nuko gusenga kwabo basenze bari mu mubiri. Umubiri burabayobora, umwuka aja kure, kuko umwuka n'umubiri nkuko nababwiye ushize bihora bihanganye. Kamere y'umubiri n'umwuka bihora bihanganye. Icyo umwuka yanga umubiri arakirwanya, kamere y'umubiri arakirwanya, kandi icyo kamere y'umubiri yemera umwuka nawe aracanga.
So kubera rero barakoze ibyo bakoze mu mubiri, umwuka yababaye kure ari we mana ntiyakiba kontra mu buzima bwabo, mu byifuzo byabo. Muri iyi minsi niko bimeze. Muri iyi minsi itorero ry'Imana niho rigeze. Muri iyi minsi abizera niho bageze. Abantu baraje gusenga bagafata ibihe icyumweru, ukwezi ari gusenga amasengesho ya mama mpa y'ibyifuzo gusa byo kwinezeza, irari ry'umubiri, keneye imodoka, keneye ibiki n'ibiki, keneye ibiki n'ibiki, ibyo gusa bya impa. Nigo masengesho muri iyi minsi gabizera bari gusenga. Ariko bene ayo masengesho ntabwo gagira amahirwe, ndagira ngo ubwire ukuri. Bene ayo masengesho ya mama mpa ntabwo ari meza. Amasengesho y'ubwikunde nkayo ntabwo ari meza. Aya masengesho bene nkayo ntabwo akunda kubona ibisubizo. Mwene data mukuru uri kunyumviriza, senga mu mwuka. Icyacu natubonye no ko dukwiye kuba abantu na masengesho yo mu mwuka. Masengesho mu mwuka ngo nabisobanuye nuko akwiye kuba masengesho yo gusenga mu Mana. Bisobanuye ngo Imana ikwiriye kuba iya control mu buzima bwawe. Ibyo uri gusaba, ibyo uri gusengera byose bikaba bifashe ku Mana, tihaboneke na kimwe kirari ry'umubiri cyo kwinezeza ubwawe. Ayo niyo masengesho yo mu mwuka. Imana nishimwe, Imana nihabwe icyubahiro. Rero mu minota mike dusigaranye, nyuma yo kureba uburyo icyenda bwo gusenga, twabonye amasengesho yo kwizera, amasengesho y'amasezerano, amasengesho yo gusaba, amasengesho yo gushima, amasengesho yo kuramya, amasengesho yo kwireza ndetse no kwatura ibyaha, amasengesho yo gusaba imbaraga, amasengesho yo kwiyunga n'amasengesho yo mu mwuka. Hari inkomyi zihari. Amasengesho yose wasenga muri aya masengesho, yaba mubwire ngo hari inkomyi ashobora guhura nayo. Igihe uramuka utabyitwayemo neza, amasengesho ashobora guhura n'inkomyi. Nikute ni mu buhe buryo amasengesho yahura n'inkomyi? Ikintu cya mbere ni ukutizera. Kuko iyo dusoma igitabo cya Yakobo igice cya mbere 6:7 baravuga ngo kutizera ameze nk'umuyaga uhushishushu bikongwa hirya no hino, kandi ngo bene abo ntacyo yashobora gusaba ngo agihabwe. So kubura kwizera ni ikintu, ni inkomyi ikomeye yatuma ushobora gutuma amasengesho gawe gadasubizwa. Ndagira ngo ubwire ngo nuje gusenga amasengesho yose waba uri gusengera uzayakorane kwizera, ntihazabona ibisubizo. Ariko nusenga nta kwizera, icyo gihe amasengesho azagira inkomyi. Inkomyi ya kabiri ni ukuja gusenga ni umutima utababarira. Iyo ugiye gusenga ni umutima w'amaganya, umutima uremereye, umutima ugucira urubanza, umutima utababarira. Hari aho ufite ibibazo waranze kubabarira, cyangwa se hari ufite ibibazo ubwawe utarihana no kubasaba imbabazi. Icyo gihe ubwo tubisoma mu gitabo cya Mariko 11:25, ntabwo mu masengesho gabona ikibari, ntabwo ayo masengesho gagira aho ganyura ndo gagira umutaru, gaba gagize ingomyi, gabonye obstacle. So ni ingomyi ikomeye cyane amasengesho y'umutima utababarira cyangwa se umutima ugucira urubanza. Indi nkomyi ya gatatu ni imiterere y'ibyaha. Igihe wafata gahunda zo gusenga, nubwo wamara icyumweru mu cyumba cy'amasengesho, nubwo wamara ukwezi mu cyumba cy'amasengesho, ariko ukabikora n'ibyaha utabanje kwiyeza no kwitunganya, nukuri ndagira ngo ubwire muri uyu mwanya urukuruhira ubusa. Wafashe ibihe byo kwigomwa kurya no kunywa, urukwiyo ku bwende. Ntabwo amasengesho gawe gazarenga umutaro. Nyamubwira ngo amasengesho gavanze n'ibyaha, ntabwo ayo masengesho gagera imbere y'Imana, ntabwo Imana yayumva. Imiterere y'ibyaha ni ingomyi y'amasengesho. Ikindi ni kamere mbi yo mu mutima. Kamere yo mbi yo mu mutima, nkuko tubibona mu gitabo cya Yakobo n'ubundi 4:5 kugeza kuri 7. Iyo kamere yawe yakavukanwa, kamere yo mu gisekuru, ngo mudata niko yarameze nanjye nuko nikomeze, iwacu niko tumeze. So iyo kamere y'igisekuru, iyo kamere niba sogokuru batarakizwa, niba ko atarakira Kristo kumubera umukiza n'umwami, ariko wowe ukaba waramaje kwakira Kristo kumubera umukiza n'umwami, ukwiriye kubicaremwe gisha. Ibyakera bikwiriye gushira ugahinduka icaremwe gisha. Rero iyi miterere mibi yo mu mutima ni ikindi kintu rindi nkomyi ituma amasengesho yabera Imana adasubizwa. Imana ndiyiteho, ukabaho uri kubreminga ndasengaga ntabwo Imana inyumvaga. Nimba usengeye icyifuzo tijibona igisubizo, shaka umenya impamvu itumye hatabona iki gisubizo. Ariko izi nizo komyi z'amasengesho. Mu by'ukuri mwe ndaturu kunyumviriza, birashoboka kuba amasengesho yawe asengeye igihe kirekire yaragize inkomyi. Kubera izi impamvu uzisuzume urebe ngo kubera iki amasengesho yanjye tumvikanye. Birashoboka kuba
usenga ariko utazi amasengesho uri gusenga ubwoko bwayo nuko ameze. Tubonye uburyo 9 bw'amasengesho atandukanye, kandi tubonye n'inkomyi zigera kuri 4 iyo ngiyo zishobora gutuma amasengesho atashobora kumvikana. Muri iki gice cya kabiri twa turi kuvuga ku masengesho, ndagira ngo ni amahirwe ugizeho kutwumviriza nawe uzadukurikira kumenya uburyo bw'amasengesho, umenye amasengesho ugiye kuri gusenga yariyo, kandi umenye ibyashobora gutuma amasengesho atashobora kumvikana imbere y'Imana akagira inkomyi. Nuko urwo ruzitiro rukurweho, urwo ruhome ruriturwe, usabane n'Imana. Imana uvugane nayo ikumve kandi gusubize, nayo ngeze ivugane nawe wibonera ibisubizo biva mu masengesho. Mu by'ukuri Imana izakomeza guhabwa icyubahiro. Ndagira ngo ubwire, hari igihe wasofashe igihe kirekire cyo gusenga tubona ibisubizo, ariko wenda wanarasubijwe. Imana yacu isubizo ryo mu buryo butatu. Hari igihe ushobora gusenga icyifuzo Imana ikagisubiza, ariko waba udafite kugenzura ngo umenye ko wasubijwe, ugakomeza gusengera kandi warasubijwe. Umwami w'abami, umwami wacu, asubiza mu buryo butatu. Hari igihe usengera icyifuzo Imana ikaguhakanira, nk'uko yahakaniye umukozi Imana Paul yari afite ikibazo cy'ijisho, ayifata ibihe 3 byo kujya mu masengesho, iminsi 3 mubona n'injoro asenga, ariko ku munota wanyu Imana iramuhakanira kugira ngo ubuntu bwanje Paul genda buraguhagije. So icyo cyari kiri igisubizo. Rero hari igihe nawe wasaba ibisabye Imana ikabona ko utabikwiriye, Imana ikabona ko atari ngombwa, Imana ikabona ko bishobora kukuzanira ikibazo. Ugasaba imodoka, Imana ikabona ko iyo modoka izakwica. Ugasaba inka, Imana ikabona ko niguha inka uzava mu buntu bwayo. So Imana ikaguhakanira. Icyo ni igisubizo ukwiriye kukimenya, ukamenya ngo niba Imana yagusubije mu buhe buryo. Hari igihe Imana yaguhereza igisubizo, wasengera icyifuzo ikaguha aho naho Imana ikakubwira ngo ngicyo icyo usabye nakiguhaye. So menya ngo icyo usengeye hari gisubijwe mu buhe buryo, mu rugo rutwari buri buryo. Gatatu, hari igihe usenga Imana ikagusubiza nyuma y'igihe kirekire, ukaba washobora gusengera guno munsi ariko ukazabona ibisubizo ndetse no kubaho utakiriho. Ibisubizo byo wasengeye bikazabona abana wabyaye, cyangwa se bikazabona abuzukuru, cyangwa se ugasenga wowe ubwawe ugeze mu zabukuru icyifuzo uri umusore, ukazabona ibisubizo ushaje nyuma y'imyaka 10, nyuma y'imyaka 20, nyuma y'igihe runaka. Ni muri ubwo buryo butatu bw'Imana isubiza. Iraguhakanira, cyangwa se ikaguheza aho naho, cyangwa se ikakubwira ngo tegereza, ikazaguha igihe kizaza. Nimba mwene data usengera ibyifuzo, gira inyuma usuzume, gira igitabo, gira ikaramu, wandike ibyifuzo byawe, igihe ubisengeye ritari n'itariki, kandi uje ugenzura kureba ko Imana yabisubije muri ubu buryo uko ari butatu bwari bwo bwose. Utere vema, uzasobanukirwa kandi uzabukuze mu buryo bw'umwuka, bizagushoboza kuva ku ndambwe imwe uja ku yindi. Imana igufashe gusobanukirwa aya magambo, kandi Imana iguhe kumenya ubu buryo 9 bwo gusenga, nyuma kandi iguhe gusobanukirwa inkomyi z'amasengesho kugira ngo zikurweho. Amasengesho byashobora gutuma amasengesho atumvikana imbere y'Imana bikurweho, nuko ubuwera nk'uko gwamagaye aruwera, usenge amasengesho yo mu mwuka, kuko Imana ni umwuka, mubone gusabana. Imana ikwihera ibisubizo mu izina rya Yesu. Ku barwayi dutangaje gukira mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, mwakire gukira. Ku bafite ibibazo tubifurije ihumure nyakuri mu izina rya Yesu. Ku bafite ibyifuzo mu mazimisi muri gusengera, dutangaje ibisubizo mu izina rya Yesu. Imana nimara kutugira neza, mu by'ukuri twese icyarimwe tuzagaruka imbere zayo tuzanye amashimwe. Murakoze, mwari kumwe na mwene so mu gice cya kabiri cy'amasengesho. Twari turi kuvuga ku buryo bwo gusenga butandukanye 9 n'inkomyi z'amasengesho. Imana iguhereze umugisha. Ni umukozi Imana mwene so mugenzi wawe Jean de Dieu Munyambabazi, umushumba w'itorero rya United Awakening Baptist Church hano muri Amerika, muri North Carolina. Imana ibafashe. Kora subscribe niba utarayikora, uri umunyamuryango wa Sauti ya Bamusho TV, kandi kora share ibi byigisho byacu bigufashije, bifashe mwene so na mushiki wawe, kandi ukorera iki niba ufite na comment uyitange. Imana izaguhereza umugisha. Ukeneye kutwandikira ku namba, watwandikira kuri umusaraba 1 wayo uri hanze y'Amerika 336 92 00 kandi uri mu bihugu bya Amerika cyangwa se mu Buraya, wakwandika 3 gusa 6 92 00 174. Murakoze, naho utaha. Shalom.